Sagatwa we, Saga. Niko sha, ubwo igihe mba navugiye ntabwo wumvaga? Uzi ko burya kukubwira ntumva amara ibiro mu murima. Uzi ikintu nagushakira? Igira hano. Ubundi umuntu azakubwiza iki kandi sha twumvikane, ibintu ni bibiri: njye nguhe amafaranga yanjye tutazapfa ubusa, mu gihe ntarashaka umugore unyitondere ntazajya nkutura umujinya wa gisore. Urabona nko kumukubita urushyi ngubu wabaho? Wapi, ntabwo nabaho. Ikintu nashakaga, uragenda ujye mu kabati unzanire umugati kandi gusoma igitabo unirire umugati, ndumva inzara inyishe. Okay, uranyumva neza? Yego boss. Ariko pe, yego boss arampemba, ariko ubonye imigera nkubita wagira ngo ni ingoma z'abaporoso. Sha, kangende muzanira umugati we arakarya urumwica. Sha, ariko aba boss barya neza, yewe we, barya nk'abashinwa. Nako nahimvuze abashinwa, nako abashinwa. Nako se ubungubu warya wo nkareba ko uryoshye, nanjye nkareba ko nzaba inzobe nka wera. Ko se si igikara kanze ndye? Ako se mbonye yahita birabukwa, atarabukwa ko nariyeho kandi uracyari bose, dore nta nubwo araryaho ukabimenya yahita anyirukana rwose. Reka ngende ndebe kamaho gatoya nanjye nkarya. Kera boss. Ubundi se ko icyo watinze sha? Uyu mugati uzi ukuntu witwa? Uyu mugati witwa petit gâteau. Uyu mugati uraryoha cyane. Utasubiye mu kazi ubundi? Ase boss, nawe mba nkeneye kukuganiriza, akazi kaba kana karangiye kandi kanabaye na kenshi na Uzi ibyo wakora birangije ukaba uzi ukomeje kunganiriza? Ye boss, nabirangije. Wakuza kunywa akavuga. Rero sha, buriya wagira ngo se muraribwa? Yihorere. Bagenze bite? Buriya uri kurya rero mba numva nanjye mba numva nanjye. Mbese urimo uransaba? Oya, ntabwo. Nanjye urimo uransaba. Gusaba njyewe? Ni ukuvuga ngo iyo ushaka kugira ubuzima bwiza ukiri mutoya ugakora, wamara gukora ukazagira ubwo ugira ubuzima bwiza nyine wabiharaniye, wanabikoreye. Boss. Ntuzajye nawe turya imigati ngo ugire ngo byaratuvuniye. Twahereye twiringa, twikaranga, twiringa, twikaranga, twiyarura, twiyanika. Wibuke ujye ku muhanda uzane n'amata tuza gutekamo icyayi nimugoroba. Boss wirirwa inaha ngaha atajya mu kazi, yirira imikati, ubu koko boss akazi akora ni akahe kamara isaha? Sha, ndaza kumwitaho, ndaza kureba akazi akora, ndaza kukamenya. Ubundi rero ntabwo nshaka ko uriya mwana azamenya ikintu nkora, kuko amaze kumenya ko ndi umutekamutwe, ibintu byose najyamo, ibintu byose yagenda abivuga. Oya, kandi nta bintu byo kuba, nta bintu byo kubwiriza, bisaba kugira ngo ubirepete ubifate neza. Ndari nshaka ahantu mutuma ndepete, kuko ndepese ndahangaha najya nsakuza akabyumva. Hey, mbwira umuntu mwumva nkubwire. Ah, yahita mvumbura nyine, kuko uyu munsi ndashaka kurepeta ibijyanye n'igipasiteri kabisa. Umva sha Saga we, Sagatwa, ubundi ubu iki cyaro kiba kiri mu bikira. Karame boss. Ndaje. Ese umuntu amuhamagara yumve? Niko Saga. Yego boss. Ariko akazi kakoreye ahari? Byihorera, akazi kanyishe. Boss, ako se boss, wa mugati wawe urira mu By'imigati se kandi bigaruye, umugati washize, ariko ejo. Ejo mu gitondo nzagutuma undi cyangwa tuzabwira ngo tipe ugeze nawe azatuzanire. Si wumva se? Naho ubundi se wari gukora iki? Nari ndi gukubura ahantu hose, ariko ndumva navunitse bose. Wavunitse? Ako umunsi utwara. Si ko intoki zawe ziryana wagira ngo ni ferabeto. Ushaka twumvikane, usiga ushaka kurengera, utajya ushaka kurengera, sibyo? Yego bose. Yego ni ferabeto, yego ndananutse, ahubwo nanjye kujya yemeramo ibintu nka biriya by'imigati nyine n'amasukari. Ariko se kutabyibuha kandi mbona urya imigati, koko mbona urya imigati ariko ubundi kutabyibuha? Aho ugiye kurenza iki ngo ndakwimaze rero suri mbona yiguriye, ariko mbona yiguriye. Naho ubundi umva icyo ugiye kunkora rero. Yego bose. Ugiye kugenda ujye mu kabande ko wishimiye uzi ko ujya kuzana imigati. Asa uragira ngo ndakareka njye nishima rwose. Ubundi izina ni ryo muntu wasagata, naho ubundi Nkorera n'umubosi mwiza. Ariko ndanitonda seri, wenda nuko wagiye untera umujinya nkaguhondagura, ariko ubundi nditonda. Sinitonda se? Uritonda. Ariko hari igihe nakubirindiwe ngira ngo urapfa. Noneho ugende, ibyo twavugaga nibyo, mu kabande urafata nyine iriya suka ya rugori, ufate n'umufuka, ugende ujye mu kabande ukure ibijumba biguhagije. Njye se nkunda ibijumba? Ibikere ushobora kuzaba nabi, ubwo rero ugiye kurekera. Imikati wowe ndakuzi. Nawe ubundi ugende ukura ibyo bijumba, ukure ibyo ubashije, njyewe ngiye kurepeta. Saga sagatwa wowe sagati. Karame boss. Ubundi njyewe uyu Boss, mbabarira boss. Nzakwica. Oya. Niba mvuze ikintu aba ari action. Yego boss. Igihe nahereye mbwira ngo ubyuke jya ukura, nshaka kujya kurepeta. Ese boss, ugiye kurepeta agana he? Gusa ntungiye kurepeta birakureba. Ikintu ikikora ni ukuri ibijumba tukabiteka ukabirya, ntunansigire. Yego boss. Abakozi batesha umutwe.